Yo kwinjira wa mubyeyi we, unabonye uri umuntu w'umubyeyi. Ampaye inka rero. Ugarutse ino? Ah, komera komera. Yeah. Muraho? Yego. Amahoro amahoro. Ni amahoro. Iminsi myinshi. Yego. Nubwo cyari cyiza. Ni karibu. Ko ufite ubwoba se? Oya, nta bwoba mfite. Kandi icyari kizanye wavuye murumuna wanjye uba muri Canada. Uriya Siyera. Ubwo rero nyine yari yambwiye ngo ninkuzanire ishimwe, yambwiye ngo nimbasha kukugeraho umuvugisha nimara Muhamagare njyewe. kukugeraho, ngo umuhamagare. Yakubwiye ngo iki se? Yambwiye ngo nkuhamagare yuko Mu rugo iwe se wamuvuye byarakunze, ibyo natunganyije ndabizi neza. Ye, warabitunganyije, mu rugo iwe ni amahoro, n'umugabo n'abana babanye neza. Umugabo n'ubundi yajyaga mu ndaya, akajya gusaragurika hirya no hino, umutungo wose yarawujyanye hirya hino. Ariko ikigaragara cyo ni uko wabashije kumuvura, nta kintu na kimwe nabonye cyakunaniye mu byo wabashije kugerageza byose. Reka noneho muvugishe. Ibyo wamuhaye byangezeho, ngiye gushaka uburyo nshingamo ivuriro rikomeye cyane, uzajya umenya aho usanga.